Iniciou Plumbers Limited, tua suye MPC Plaza, do tembera mungu ma Buffalo mu yabo bitewe na maservice dukora gu tanga plumbing service, electrical and air conditioning. Uyu munsi twase kugira ngo turebe ukuntu imeze ariko twasanze ibintu byinshi byaho byarangiritse. Niyo mpamvu twifuje gukora ino video kugira ngo tubereke ko turi interested cyane yo kuba twabafasha gufixa ibi ngibi. Iyo ibi ngibi bifite ikibazo, house runaka zikunda kugira ibibazo byo kuba za kwangirika cyangwa zinasenyuka cyangwa se zikabora aba clients kuko zitaba zifite izi system zikoze neza. So ni So Plumbers tukabafasha kuba twa bifixa neza, tukajya tubakorera maintenance, tukamakinga sure ko system zanyu zihora zimeze neza kugira ngo tuzazibateze ikibazo n'igihombo. Turifuza ko twabaha information nyinshi zigiye zitandukanye ko twarasuye tubona bimwe mu bintu. Urugero nk'ahangaha toilet zizwi zisohora smell mbi cyane. So mwaduhamagara kuri 0785 43 3347 tukaza tukabafasha. So Plumbers Limited turi hano kugira ngo tubahe serivisi nziza cyane. Murakoze cyane.